Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose. Nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora, kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeze gusuhuza aho dukurikira uherereye mu mpande z'isi zigiye zitandukanye, abadukurikira bari mu karere k'Iburasirazuba, abadukurikira bari mu karere k'Iburengerazuba, abadukurikira mwese aho muherereye, mwese mvuge ko tubifurije ibihe byiza no gukomeza kunogerwa n'ibiganiro cyane tubagezaho umunsi ku munsi, ari nako murushaho kugomeza gushyiraho mu muhati kugira ngo intego mwiyemeje muri uyu mwaka muzazigereho 200% mbere y'uko uyu mwaka urangira. Nk'ibisanzwe rero ishobora tupak channel ni ya Indini OTV. Gutyo nongera no gushimira hari abantu bagiye bambwira ngo bari kunsengera kugira ngo gripe ikira ari kuri kugenda igendamo gake igenda igabanuka. Mwese rero ndi kujyana bashimira gutyo. Hanyuma rero ubwo mubizi twe turagerageza buri gihe cyose umuntu adutumye tukagerageza tukamutumikira aho buri wese yadutuma wese twebwe tujyayo, kubera ko nibyo tuba turimo, turabagaragu baba dukurikira, turabagaragu bakunzi ba RTV, turabagaragu ba famiye ya RTV. Hanyuma rero akaba ariyo mpamvu uyu munsi mubona twicaranye n'umukobwa nambyiza n'umukobwa n'umumama rumufiye mere aha hanyuma rero bakunze RTV niyo mpamvu turi kumwe n'uyu muntu baraza kumenya kubera iki ariwe dufite kuri kamera za RTV kuri uyu munsi, kubera iki ariwe dufite. Hanyuma ariko mbere nuko agenda, hari abantu nkomeje gushimira cyane turimo kugenda batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye ku kibazo cya Didier, ndetse n'abatanga inyunganizi ku bindi byose tugiye tuganira. Hanyuma mbere tugahe ikaze kuri Meza RTV. Murakoze, nitwa iyo mufasha Liliose. Witwa Liliose? Yego. Yego. Naje nyine ntabwo nari nzi ko ndi bwisange imbere ya kamera. Ubwa mbere ngiye imbere ya kamera. Nari mwahamagaye nyine, ubwo narinje kwitaba, none nsanze ahubwo ari ibintu birenze. Yabanje kuturwanya, ngo hirya. Oya, nawe byakubaho se, awuzi kugenda ahantu uzi uko ugiye kuganira n'umuntu nyine wowe ugahita wikubita imbere ya kamera nyine nkanjye nyine n'ubwa mbere nyine ngiye urumva byangoye bya nubwo nakwemera ariko nyine tu byangoye akunze ati ukabivuze ariko bya bimeze byambo kandi kwinjenga kose ko uhamagaye ngo kamera gutya ahubwo ageze imbere ya kamera ahita yitonda. Ubundi mukanya arimo tuva kareka njyewe muraje kubikira imbere ya kamera njyewe, ubundi ibintu mujya kumbaza ni ibiki mujyanye kuri kamera kubera icyo warubanje nyine wabanje kwitonganya kuri wenda kudukubita. Oya, n'undi wari wese kiretse wenda nyine n'undi wari wese n'umenyereye kamera burya umuntu abanza kumuteguza akavuga ati nubwo nguhamagaye turi buganire uri kuri kamera nyine ukabimenya nyine muri make kaza witeguye kandi waje witeguye kujya kuganira n'umuntu. Naje nzi ko nyine ngiye kuganira n'umuntu bisanzwe yego bitari kuri kamera. Okay. Hanyuma rero twebwe rero ahangaha turi kwiganirira bano bantu ubona nyine hano hari abantu gutya iyi kamera ibingubu n'ibihagarariye abantu bacu badukurikira tutari kumwe hano. Bano bantu ni abantu bagera mu 2020 bakurikiye bari kukureba gutya bavuga ati uriya muntu turamwishimiye cyangwa se gutya na gutya gutya, sibyo? Banza usuhuze bano bantu hanyuma ubona imite twendera mubwira neza ikintu cyose naguhamagariye. Bakunzi ba RTV ndabanje kubasuhuza, amazina nabibwiye ni yayandi. Mukomeze mugire umwaka mushya muhire, uzababere uw'ishya n'ihirwe, uzababere uw'amata n'ubuki. Intego mwifuje muzazigereho. Ego, murakoze cyane. Okay, hanyuma rero
bakunze ati mwabyumvishije abantu byestaye hanyuma Lilios wavuze ati twa Lilios yego Lilios rero kuko nabwamagaye har'umuntu akudutumyeho akudutumyeho aduha nimero tuzakuvugishe gutyo na gutyo ariko mbere yuko dukomeza ndagamba ndabaza akabazo kamwe koroheje umuntu bita Oliva uramuze ya Oliva ndamuze ni mubyara wanjye Oliva uramuze ni mubyara wawe abahese muri na misi yabagaye Oliva yaramaze iminsi muri Kenya ariko ubu yaraje ko nzaba ati urumva ko n'umuntu baziranye yaramuze te hanyuma se umuntu bita Safi we uramuze Safi Safi ndamuzi Safi ndamuzi cyane kuko ni Sheri Olive eh uramuzi cyane ni Sheri bande ni Sheri Olive ni Sheri wa Olive yego okay hanyuma birumvikana Safi uramuzi na Olive uramuzi bivuze ko abo bose bazi bose ndabazi urabazi kwese muri no misi wigeze uvugisha Safi cyangwa Safi mujya muvuga osa nukuvuga ngo nigeze nigeze kujya mu cyumba tsanga Olive ari kurira nawe se Olive abaye iki arangije arambwira ngo yavuganye na Safi ngarangije ngaramubwira nyine ngo yarashatse ngo iki niki niki nenda ngase gute ntago wavugaga ko ugiye kuza mugategura ibintu by'ubukwe eh Olive yavugaga ko yakubwiraga ko yayi nuvuga ngo twaraganiraga nyine bisanzwe urumva mubyara wawe yego ari muri Kenya urumva mubyara wawe n'umuntu mamu mugize gute mwisanzura naho byahataye yego nyina mbwira ko ntubajye agiye kuza bagategura ubukwe umva nyine n'imiryango twese tubizi nyine ubure tugugenda gatoya Olive ari muri Kenya yakubwiraga ko avugana na Safi arahungaho cyane rwose baravuganaga akananyohereza voice note nyine bari kuganira ikintu kinyine yego hanyuma usanga arimo arari na nyine nageze muri chambre nsanga ari kure ndabose wajyagenze gute ngo hoya ngo ntibishoboka ngo ni gute Safi ngo yemeraga ko mwohereza amafaranga ngambwira ngo hari utu business ari gukora nyine ngo nzasange yaraguye kugira ngo tuzakore uko nawe hari ikintu afite ngo kumbi ashyira undi mugore ikini uvuga se ni safi nzi cyangwa nundi ngo hoya ngo ni safuzi ni wowe wabinkoze ntabwo bishoboka ndangije ndabwira nti kugira ngo ahari banza uri kunkina ariko gukina yego banza uri kunkina wampaye nimero ziwe nkamuvugisha nyine kwa ko nimero ziwe nari nzifite na mbere hose ariko telefone barayitwaye biba ngombwa ko nimero ziwe nzibura ampa nimero ziwe ndamuhamagara arangije arambwira muhamagara Safi yego muhamagara Safi muhamagaye arangije arambwira ati reka nkubwize ukuri uko yabikubwiye niko biri je mfite umugore n'umwana ntago narinziko mfite umwana ariko nyine byabaye ngombwa ko uwo natenda nubwo namutenda nyine nkagenda kubwo ubuzima namutenda turi abanyeshuri caho na waco gusa nyine angaba muri ubwo buzima wo mukobwa angaba muri ubwo buzima nyine niko Safi yari ari kumbwira ngaba muri ubwo buzima ngo bigezeho nyuma ngaramushakisha ngo umwana amaze gukura ngarangije ngarareba ngabona uwo mukobwa wihanganye uko kose ngatamutererana biba ngombwa yuko amwakira nyine mu buzima bwiwe nari namubaza nti se niba ibyo byarabaye ukabimenya ko byabaye kubera iki wakomeje ugatuma Olive akomeza kukohereza amafaranga uri kumva ukabugiye gutuma Olive ajyana kwiyahura. Ubone muri iyo minsi ya mbere Olive akimara kugera mu Rwanda. Yego. Nuko umva nyine numva Safi ntari kubyumva turatukana cyane gusa. Mumbabarire sha nashize isoni. Muratukana na Safi? Ee twaratukanye nashize isoni nubwo nyine ntabisanganywe ariko bitewe n'ukuntu nyine yambwiraga byabaye ngombwa ko
mwubahukamo kubera ko erega umuntu ububangamiye umuvandimwe wawe nyine nawe ni nk'aba kubangamiye urumva ni ibintu umuryango waruzi urukumva nta uko yabimbwiraga niko yabibwiraga ni wabo tukabinanje nkabibwira abandi bavandimwe nkabibwira n'abashuti banje nawe bamuzi urikumva mbese twari twariteguye ibintu bigeze kuri mwese kuga mwaramaze no kwitegura komeza kuvuma ego ko njye urumva ntagara ukuvumba kuko ari kuko byagenda kose bazabana tu uko byagenda kose babyange babyemere bagombye kubana mwese urumva mwebwe rero mbivuga ngo bagomba kubana kandi neza safi urumva uri fara bikubwiye na safi dusubiramo ko afite umugore nuzo mbaza abana gute kandi afite umugore nyine urumva safi ni kirumira habiri impamvu ari kirumira habiri urumva arabizi neza ko uwo mugore yate uwo mugore yateye inda yaje bakabana urikumva kandi yarangiza akanavugana na Olive urikumva kandi intego bari bafite agakomeza kumwumvisha ko zikiri zazindi undi na agakora amafaranga amwoherereza akora amafaranga amwoherereza urikumva amafaranga birimo cyangwa nibyo ndamwa muri guhimba kugira ngo ariko none nese reka nkubwire ko telefone zihari telefone zirahari hano nawe yavuze ko yavuye muri Kenya hari naragiye kujyamo nyine ngo ntabikiri nabikefite n'ibyo by'amafaranga ubwo kuba Olive adafite amafaranga kubera yayohererezaga urikumva umukunzi wiwe wabivugaga cyangwa nuko yenda yarababwiraga tubunga ubundi mwoherereza gutya gutya kandi njyewe hari igihe twabaga turi kuvugana agahita uvuga ngumva ngo nkupiye gato yambanze nohereza amafaranga murene namwemerera amafaranga ngo hari ibintu agombaga kujya kurangura urikumva none natinza ihangane nasanga yarakaye yego hari imishinga nyine hari ibintu uvuga ngo hari ibintu bari bari gupanga by'ubucuruzi gusa nyine bamaze kubana kandi safi yarabitangiye safi yarabitangiye bazashakana babiri urumva nyine we yamubwiye ko biri bigenda urikumva mu gihe kandi byunguka mu gihe gito cyane urumva akavuga ati tu nta kibazo nyine kamwoherereze n'ubundi nzasanga amafaranga yariyongereye ntacyo nyabitsemo hano nyakoresha none ikibazo tukavuga se kandi cyenda cyatumye Olive ababara nawe ukamuguteza ukajya gutukasaka oya ariko urebye wundi amafaranga amafaranga nubwo atugize urikumva niyo atuma tubaho urikumva ariko uko byagenda kose amafaranga ntago yakurutira umuntu urikumva ni ukuvuga ngo we ntago ababajwe n'amafaranga cyane aho ego ahubwo ababajwe nuko ashaka kumuta ashaka kumuta ego noneho rero tukibaza yenda mbere yuko njya mbere yuko ngaruka ku kibazo kindi duze uko baza tukibaza ko muvuga ngo uko byagenda kose ngo safi azabana nawe Olive sha ni ukuri pe uko byagenda kose byaca mu nzira z'amazi byaca mu nzira zo mu kirere byagenda gute bagombe babane ese ko Olive nawe afite iyo myumvire mwaricaye muraganira mufata imyanzuro mvuga ko byanze bikunze safi agomba kubana nawe Olive kandi safi cya mbere cyo ntagakunda Olive yarabigaragaje yabimugaragarije imbere y'abantu basa bibona n'imbere y'umudamu we avuga ko atakimukeneye afite umudamu abaga ako nkwanyereka uwo mugore nkwamunyereka wagira ute se ubundi kuki mutahamagaye nawe ahari kandi muri abanyamahane numva reka nkubwire ntago aruvuga ngo namahane numva bizabigenza gute nyine ibyo naje tuvuga muze safi rindira simwese simuziranye muraziranye nange ubwo twamenyanye nago twari tuziranye ariko twamenyanye aho kuzabyibonera zabyibonera cyane none se kamaze nkubaza murumva wewe wavuze ko hagiye wavuze mu fieme mu merfi do mu fieme urumva ari nkawe ufite umugabo hakaza abandi bantu bakaza nkuko nguko bakaza ku mugabo wawe urumva byakuneze nyine umva reka nkubwire ubundi
byaterwa nuko nige nyine no uwo mugabo wanje byaterwa n'igihe tumaranye ariko nyine nanone byambabaza urikumva byambabaza yego ndakubabaza kuko nyine urumva umugabo niyo mpamvu na Olive byamubabaje kuko urumva Olive yagiye muri Kenya bamaranye igihe kinini Olive asigiye sabantu ariko Olive ambira ngo nawe yarabana n'asana ntago babanye kubana ariko barakundanye urikumva bituma namubuza no gukuba yakundana n'abandi bantu uza abantu bamwirukankagaho akababenga ati mfite umugabo uza abantu bamwirukankagaho umva yirukankagaho n'abantu benshi cyane akababenga arangije ati reka reka ngiyewe mfite umushere twenda kubana urikumva wumve ko ubu ngubu yaba ari nubyara aba yaranabyaye bitewe n'abantu nyine n'igihe bamaze bamwirukankaho Aha. Hanyuma se ngo ndakibaza nti bizagenda gute ko safata kunda Olive azamukunda ku bubi n'ubwiza ku bubi n'ubwiza abyanga byemere azamukunda ku bubi ese iyo muri kuvanga ngo abyanga byemere nazavuga ushize yarabitubwiye aba ngo warangwa mu telefone ngo ubyo wigira byose ngo bica muzihende ntibigeze basezerana None se bari kumwe barasezeranye ntabwo basezeranye urikumva niyo mpamvu rero nubwo ayo mafaranga yamwoherereje urikumva reka tunayihora amafaranga nta nubwo ari nacyo kibazo natwe ubwacu twanabatera n'inkunga urikumva bagakora ubukwe bakabana yego urikumva kuko no kuvuga ngo nawe yaramubwiye ngo ayo mafaranga ngo nta mafaranga yo nigeze mbona ngo nutwo wampaye ngo nadukemuje tubazo nayo nifitiye urikumva kubera iki niba zikadakunda umuntu amuha ikintu akacyakira akacyakira ubwo si ubugome twiganirire sibyo nge nawe twiganirire turakundana nge nawe urikumva bibaye ngombwa ko oya bibaye ngombwa ko ngenda urikumva cyangwa se dispose nawe ukagenda urikumva bitewe nuko nzi yuko ni wenda aho ngiye cyangwa ugiye hari umuntu usize urikumva kandi sibyo ko niba Olive yarishyizemo nka bya bintu bya kera bahanaga ibihango oya nyine n'uvuga ngo hari abantu ngo ba kera bafataga bakanywana uri kumva nyine ntihazagira uhe mu kirundi ubwo rero ariwe niba baranywanye mu kwizerana ntago mbizi uri kumva ariko nyine tu Safi ni umwana mubi ariko ibyegera byose none se gute ko safari umwana mubi ugashaka ko abana n'umukobwa wanyu arimo nta bundi bugome bundi bundi agira nikumva nta bundi bugome bundi ahubwo bugome mvuga nuko ashaka kumuhemukira ashaka guhemukira umwana wacu urikumva rero ho kugira ngo umwana wacu yiyahure urikumva muzahura ushaka umwana ko kugira umwana wacu yiyahure kubera Safi kubera Safi agomba mubone ko binabwiye hagiye nyine kibungo atanamubonye kuvuga ngo oyisho nese ubundi umuntu yareba ukuntu ukundi abigenza none se akandi kabazo kamatse ubundi wari iva kabasore twagumuye kuri nosi turi benshi ntabwo mwamugira inama akareba undi wundi bajya mu rukundo atarindire kubanza gusenya abandi bwa mbere yasenye witwa mwisilamu none agiye ashaka kwitwa muze mwisilamu we nta n'ikintu ajya amuvugaho nta kintu amutekereza reka niyo mubwiye mwisilamu umva yanakwica yanakwica niba hari ikintu aba atumva atabashaka kumva amatwi n'izina mwisilamu we abashaka muze gusa ahubwo nuvuga ngo iyo ari wenyine abari mu mafoto ya Safi reka sinakubwira umva akajya ashushanyaho udutima iyo afite bike ku mubiri aba ari gushushanyaho Safi yandikaho umva ngo ngwiki none bino usubwo unazo uri ivano ni wamwe muri shuti wamurangi ukamwe atara umusore nawe wagumiwe genda mugumurane ureke Safi wagumurane
Aye byo byo ntago byakunda kuko igihe nuko ari kunduza urukundo. Urukundo z'icyari cyo. Urukundo z'icyari cyo. Nyine kwa kutabizi niyo mpamvu. Uri kuvuga ngo ndumbizi naje. Ako zikumarana n'umwa n'umuntu mwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu mwizeye ngo muzabana. Uri kumva? Mwizeye ngo muzabana. Warangiza ukajya kumva igicucu kirakubwiye ngo wapi nabyo byishobotse. None abantu bakundana bakajya babwirana ko bazabana. Bajye bakundana gusa kugirango bidatinda. Ni ukuvuga ngo niba usezeranyije umuntu ikintu gomba rindi isezerano ryawe. Kabisa. Rindi isezerano ryawe. Uri kumva? Noneho numara kurinda isezerano ryawe. Nyine uzajye mugere ku ntego mwihaye mwembe. Uri kumva? Naho nujya ukajya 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 shatuti yange. Erdos. Zabya tayinzi. Cyane pe. Okay. Hanyuma rero akandi kabazo kamatsiko. Safi bose nabandi bose nabagunze ba RTV nabandi bose baratakamba bagira bati mwakihanganye mukareka kumusengera ko yifite ibindi bibazo bikomakomeye. Namhaya mukoro byibura kwanza. Abantu babasubiza. Ariko no kuvuga ngo rero ntaga ari twebwe twabiteye ahubwo niwe bajya bavuga ngo urwishigishiye ararusoma. Uko mu Kinyarwanda bajya bavuga urwishigishiye ararusoma. Uri kumva rero niba uwo yarazi ko afite ibyo bibazo ese tuvuga ko yenda abwiraga Oliver ko amukunda. Uri kumva? Uwo muntu uwo mudamu wiwe yateye inda atarazi. Uri kumva? Sorry. Uri kumva umudamu wiwe yatenda ataraza kubera icyo atigeze agira gute amuhakanira. Ndamubwiye. Ata umuntu wagatora. Yo. Fleshi. Komeza nyine komeza winjuruze. Eh nande epfo muri jaride nyine niho twicaye. Komeza niho twicaye nawe. Niko wari ugikomeza. Nyine byo nari kukubwira urwishigishiye ngo urwishigishiye niko babivuga. Ndamufasha kurusoma. Oya ntabwo umufasha. Urwishigishiye ararusoma. Ntawe bafatanya kuko ni wowe wararwishigishije. Uri kumva nuvuga ngo aramubwiye ati rero njyewe Olive nubwo twakundanaga. Uri kumva? Ariko nuvuga ngo ubundi mbere Olive kumva yigeze gushwanaho gatoya na Safi ajya no kugenda nyine bari barashwanyeho ariko nyine bya bindi buryo umuntu mukundana ntabwo mwabura akantu. Ntabwo habura gatotsi kazamo. Yego. Kazibana zidakumana amahembe. Uri kumva byari ibintu nyine biri simba. Nuvuga ngo rero iyo aza kubona bitagishobotse kwa ko umugore wiwe yateye inda atarana. Ese ubundi abizi ni gute ko iyo nda ari iyera? Wasanga abana nayo mutwerereye. Kubwo wasanga abana nayo mutwerereye. Ubwo abonye umuntu ngo afite umwana ngo he arangije ubwo rero twaravuganye ahita ambwira ngo rero ngo uyu mukobwa ngo ntabwo namuhemukira ngo kubera yuko ngo ninjye wamuviyoye ngo ubwo rero uruvanga inda niyanje. Uri kumva? Ngo ni wamuviyoye ngo inda niyanje. Uri kumva? Karibu umuntu wega. Baka nawe umvange wagiye kana. Shamana nyakazi. Shamana. Uyu mushitsi. Umushyitsi rero ni umushyitsi twagize. Umva none reka nkubwire. Wagize bitunguranye.